Nibyo ko Abanyarwanda barishimira ko ruswa yagabanijwe ugereranyije n'uko byahoze, ariko hari aho bagaragaza ko hakiri ruswa nko mu cyene wabo, mu by'ubutaka, muri serivisi zitandukanye. Mwe mubibona mute nk'abatuye inaha? Yego, ruswa yari ihari kera, ariko ubu mu bigaragara irimo kugabanuka. Uko byari bimeze ntabwo ariko bikimeze. Mpereye na mbere uko byahoze, ubu ngubu turi kubona iri kugenda igabanuka, iri kugenda ishira gake gake. Ni nka hehe itarashyira batunga umwoto? Nk'ahantu wenda kigaragara hamwe na hamwe, nko muri serivisi z'ubutaka zitajya zihuta. Abandi bati n'icyene wabo mu mirimo imwe n'imwe, usanga rubona bimeze gutyo. Oya, mu bigaragara iwacu hano muri Rubavu ndi kubona nta ruswa igihari cyane, nta ikiharangwa. Murasaba iki rero ngo n'ako gace karanduke? Nyine ni ugushyiramo umwete, tugashyiramo imbaraga nyinshi, niyo ngiyo isigaye tukayimara. Ubwo mu butaka ho, iyo muvuga ngo nko mu butaka, tuzi ko harimo ibintu byinshi. Aba aho ruswa ikigaragara ni mu butaka, wenda ni abatanga ibyangombwa, ni hehe igaragara mu nyirizina? Ni mu byangombwa, ni mu myubakire. Imyubakire, iyo watse icyangombwa akenshi njya mbona gitinda. Kandi urugero naracyatse mara nk'imyaka 3 ntarakibona. Ubwo rero hakabaho n'abacyatse nyuma ukabona barakibonye. Ubwo rero muri make aho njya mbona ni nkaho ngo mu myubakire cyane cyane. Kuba aka karere gatuye igihugu cya Kongo, aho gutanga ruswa byabaye nk'umuco, by'umwe bafata muti cyangwa se mubibona muti? Kuba akarere ka Rubavu gaturanye n'igihugu cya Kongo, aho gutanga ruswa byoroshye nk'amategeko adakomeye cyane, ibyo mubibona gute cyangwa byakira gute? Oya, ibyo byo ntabyo, nta bihari kuko mbona batabyoroshye. Ibyo ngibyo akubajije biriho, ahubwo nkawe nk'umuturage ubyakira gute nk'iyo ubonye, kubera ko kuba twegeranye n'umupaka, kuba habamo gutanga ruswa kugira ngo wenda wambutse ibicuruzwa, biba nyine mu buryo bworoshye ugereranyije n'utundi turere? Nyine nanjye iyo mbibonye birambabaza nk'umuturage. Niba ngiye kwaka iyo serivisi cyangwa nkabona ruhoriza, nkumva ngo muri serivisi runaka hatanze ruswa, nanjye icyo gihe agahinda kenshi, kuko nanjye mba nabigendeyemo. Twabaza kuba nyine muturanye na Kongo, ushobora no kujya muri Kongo, aho gutanga ruswa bisa nkaho byoroshye bigendanye n'amategeko yaho. Wowe nk'umuturage wa hano muri Rubavu ubibona gute? Muri Kongo? Yego. Muri Kongo ho byaho byo biba byoroshye. Ubwo wenda njya mbona ariko wenda inzego zaho ziba ziremye, ntabwo nzi. Hanyuma mwirinda mute uwo muco wo muri Kongo cyangwa w'abaturanyi kuba wakwadukana hano muri aka karere? Twebwe turawirinda cyane. Niba tugiye kwa hari nk'ibyo twamaze kubona ko ari ruswa, tugerageza ibyo twabirwanya twebwe. TV3. TV3.